Reka twongere kubaha ikaze mu kiganiro Zinduka na Sport. Zinduka na Sport ni ikiganiro kibageraho kuva ku munsi wo kuwa mbere kugeza ku munsi wo ku cyumweru. Tumaze igihe kitari gito tutabagezaho iki kiganiro cya Zinduka na Sport. Mwari bamaze kumenyera hano kuri VT TV kibagezaho amakuru abariho kugenda avugwa muri za transfer ndetse n'andi makuru agiye atandukanye hano mu Rwanda, by'umwihariko muri ekipe ya Rayon Sport. Nta yindi mpamvu twari turiho kugenda tunoza byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo ikiganiro kizarushaho kugenda kibageraho neza cyane umunsi ku wundi, ndetse n'umufatanyo w'ikorwa twari dufite mu bihe byabanje dutangira Zinduka na Sport. Hari byinshi yashaka ko tugenda tunoza, ariko kuri iyi nshuro twagarutse rwose, ndetse tunahozaho tunagenda tubabwira ngo bimeze bite muri Zinduka na Sport ya buri munsi. Uribaza ngo muri Zinduka yacu na Sport uyu munsi tugiye kuganira kuki? Nta kindi tugiye kuganiraho ni amakuru yagiye acicikana ku munsi w'ejo, ndetse n'ibiteganyijwe kuba byakorwa uyu munsi muri Murera. Ni ekipe ifite umukino wa gishuti kuri uyu wa gatatu ku isaha saa 9 n'igice. Ni umukino uzabera kuri Kigali Pele Stadium. Ni umukino uzaba utoroshye naka na gatoya. Ku munsi w'ejo Haruna Niyonzima ndetse na Junior Erenga Ikanga, umukinnyi wa Sport yaguze bukuye hariya muri Congo Brazzaville, bose bakoze imyitozo muri ekipe ya Rayon Sport. Ariko nyuma y'iyi myitozo hari icyo umukinnyi Haruna Niyonzima yatangaje. Mwakomeje kugira mubona amavideo menshi cyane ku mbuga nkoranyambaga agaragaza cyangwa se agaragaza uburyo uyu Niyonzima Haruna yasobanuraga nyine ibyo yabazwaga. Yaje gukomoza no kubigendanye no kuba bavuga ngo arakuze arashaje. Hari byinshi yabivuzeho, ndetse turaza kurebera hamwe n'icyo yatangarije ubuyobozi bw'iyi ekipe Rayon Sport, ndetse tuze kurebera hamwe n'ingingo y'umutoza ushobora kuza muri Murera. Ako kandi turaza kuganira ku mukinnyi Mohamed Shaban wavugwaga muri ekipe ya Rayon Sport wamaze gusezera ekipe ya KCCA. Ese koko byaba biteza umurindi amakuru amuzana muri Murera cyangwa se ntibishoboka nyine? Nabyo turaza kuba tubibavira imuzi n'imuzingo muri Zinduka na Sport yacu y'uyu munsi. Turi ku munsi wo kuwa gatanu, turi ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa karindwi. Reka tubahe ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye. Reka ntangire nkubwira ko rero Haruna Niyonzima aho yatangaje ko igikombe ngo ko ariyo ntego, aho yavuze ati igikombe niyo ntego yacu, ubufatanye bwacu nk'abakinnyi, ubuyobozi n'abafana ati buzatugeza ku byo twifuza. Nyuma y'iminsi mike bose bazabona ko Rayon Sport itanyibeshyeho. Aya niyo magambo yagiye atangaza. Ariko uyu mukinnyi wasinye umwaka umwe akaba yatangiye imyitozo ku munsi w'ejo hariya mu Nzove, rero aganira n'itangazamakuru yabanje kubazwa niba azaba kapiteni wayo, cyane ko aho yakinye hose yakunze kwambara igitambaro cyo kuyobora abandi. Avuga ko bitari mu byo yasinyiye, aho yagize ati ibyo ntacyo nabivugaho, buriya ekipe igira ubuyobozi uhereye ku mutoza. Ntabwo njyewe ati ntago ngiye nabikunda cyane nubwo bindimo cyangwa mbikoze igihe kirekire, ariko umutoza nabona ko mbikwiriye nzamuha ati nzamuba nta kibazo, ubuyobozi nibubona ko mbikwiriye nzamuba, ariko siyo ntego inzanye muri Rayon Sport. Kinzanye ni ugufasha Rayon Sport gukora ibyo bamaze imyaka banyotewe, naho ibyo by'igitambaro niyo nta cyambara, ngiyewe ndi umuyobozi mbikoze imyaka 18 niyo nta cyambara nzakomeza nyobore. Ibyo kuba rero ashaje yavuze ko aba ku mbuga nkoranyambaga ngo abibona, ariko we bimushimisha kuko ngo bimutera imbaraga zo gukora, gusa ngo niyo yabashaje ntasaziye ubusa. Yagize ati mba ku mbuga nkoranyambaga icyiza cy'umupira ntabwo bawukinira mu cyumba, bawukinira ahantu hagaragara, kandi n'abavuga ko nshaje simbyanze kuko sinabansaziye ubusa, ariko njyewe Haruna sinkunda kuvuga ibintu byinshi kuri ruhago kuko irivugira
ariko ibyo bavuga byose ndabikunda kuko bintera imbaraga. Yakomeje avuga ati ubuyobozi ati abayobozi bafashe umwanzuro wo kunzana, bafashe umwanzuro wo kunsinyisha, ntabwo ari injiji, ni abagabo bazi ibyo bakora naho gusaza kwanjye maze imyaka mbyumva, kereka niba narakecuye maze imyaka myinshi narashaje ariko nkume atari ko nkakomeza nkakora. Ntabwo umuntu ushaje hanze bamugura. Yavuze ko rero muri uyu mwaka yasinye azakora ibishoboka byose agahesha Rayon Sports ibikombe. Iri ni isezerano rikomeye cyane Haruna Niyonzima yahaye abakunzi ba Murera. Reka twerekeze kuri uyu mukinyi Mohamed Shabani wari kuvugwa muri ekipe ya Rayon Sports amaze gusezerera muri ekipe ya KCCA. Ese yasezeye agiye gufata Rutamikire arimo zana hano mu Rwanda muri Rayon Sports? Reka nkubwire ngo no, oya. Ahubwo uyu mukinyi Mohamed Shabani ntabwo agiye kwerekeza kuza muri Rayon Sports kuko ngo nyuma yo gusezera wari ama ekipe yo hanze ya Uganda harimo na Rayon Sports yo kugenda amunugwanugwa, ariko biriho biravugwa ko rwose hari ama ekipe yo mu Barabu muri hariya muri Monde Arabe ariho kugenda amwifuza mu buryo bukomeye cyane, aribyo byatumye Rayon Sports isa nkaho ibivamo. Ariko ngo na nubundi ngo uyu mukinyi yari yaciye Rayon Sports $45,000 by'idolari, Rayon Sports navuga ati wapi, nabwo twebwe twayatanga. Rero Mohamed Shabani ashobora kuba agiye kwerekeza mu bihugu by'Abarabu kuko yamaze kubasezera ku mugaragaro ekipe ye ya KCCA. Ibyo kuza muri Murera nabyo turaza kuba tumenya ngo bimeze bite. Ikiganiro nizinduka na Sport. Ese imyitozo yo ku munsi w'ejo yaranzwe n'iki? Ni imyitozo wabonaga ko nta gikanganye kirimo, ni imyitozo yakoreshwaga n'umutoza Rebitsa Ayobonga. Ese Rebitsa Ayobonga niwe uraza gutoza Rayon Sports umukino uri kuri wa gatandatu bafitanye na Gorilla Football Club. Tukakubwire ko rero amakuru agera kuri Verite TV mu kiganiro zinduka na Sport yuko kuri uyu wa gatanu, ariho biteganyijwe ko Rayon Sports ishobora kuba yasinyisha umutoza wayo kabone nubwo batabitangaza, ariko kuri wa gatanu iyi niyo deadline ya nyuma bahaye umutoza ugomba kuza gutoza Rayon Sports kwemera ibyo bamuha, atabyemera bagahita barangizanya bakajya gushaka undi mutoza. Umutoza na wundi ni Robertinho Goncalves do Carmo, umunyabrazil uvukira ari Rio de Janeiro, akazana umunyatunisia ugomba kuzamwungiriza. Rero biravugwa ko nibirenga uyu munsi wo kuwa gatanu, umutoza atarafata umwanzuro wa nyuma, final decision come in Rayon Sports, naba atafashe umwanzuro wo kuza muri Rayon Sports gusinya amasezerano Rayon Sports ngira iti ngo imuvaho, ubwo navuga Robertinho ngihite ifata irindi zina rikomeye cyane naryo rya depoje kuza gutoza Rayon Sports noneho. Ariko amahirwe menshi ni Robertinho kuko ubwo ku munsi w'ejo amakuru yatugiragaho rwose nko mu masaha y'isatatu za nijoro yatugiraga ko Robertinho asa n'uwemeye ibyo Rayon Sports imuhereza, noneho Rayon Sports yaravuga iti dore dusigaje ukwezi kumwe tugatangira shampiyona, ubu ngubu ukwezi ntabwo kucyuzuye, ubwo ni iminsi 29 akavuga bati nijo muri tariki 3 z'ukwezi kwa 8 turakina Rio de ibi byose ntabwo tuzabikora nta mutoza, kandi dukeneye umutoza byibuze akamarana n'abakinnyi ibyumweru byibuze bigera kuri 3-2 kuko abahanga mu by'umupira w'amaguru bavuga ko kugira ngo umutoza abe yamenye ekipa agomba gukoresha byibuze abamaranye abakinnyi hagati y'iminsi 14 ndetse na 21, birumvikane hagati y'ibyumweru 2 ndetse na 3 niho aba yamenye se ekipe yanjye abakinnyi banjye bahagarara bate mu kibuga. So ni gutyo bimeze kuri Robertinho, Rayon Sports iraza gufata umwanzuro final decision kuri wa gatanu rwose nibirangira batarumvikana atanarabahereza igisubizo cya nyuma se koko yaje mu Rwanda yemeye gusinya, Rayon Sports irahita ibivamo ibya Robertinho. Ni gutyo bimeze ariko Robertinho rwose nababwiye ko amakuru yari ahari rwose yatugeragaho
we ku munsi w'ejo yari yamaze kwemera ibyo Rayon Sports imuhakireka bibadiritse kuri wa gatanu ugasanga birahindutse ariko we yari yamaze kugenda abyemera murabyuka ko uyu mutoza rero wagejeje Rayon Sports mu mikino y'amatsinda ya CAF Confederations Cup mu mwaka wa 2018 ni ngutyo bimeze muri Murera dore bimwe mu biteganyijwe rero kuri uyu mukino wa Gishuti yuko uyu mukino ikigamijwe ari ukureba uko abakinnyi ba Rayon Sports bahagarara mu kibuga ndetse bikanatanga ishusho cyangwa se karite y'abakinnyi Rayon Sports yaguze ku mukino nk'uyu nguyu apana kurebera mu ndorerwamo y'imyitozo kwinjira kuri uyu mukino turebutsa ibiciro ndetse n'uburyo bwo kugura amatike asanzwe ni mu 3 ahatwikiriye ni 5 VIP ni 10,000 VIP ni noti 20,000 kugura itike no gukanda yuko ufata telefone yawe ugakanda kanyenyeri 172 urwego ubundi ukazaza kuba wihera ijisho uyu mukinyi hagati aho ngaho rero ese muhire keve yabagiye kwambuka igitabaro na Haruna niyo nzima ibingibi Haruna niyo nzima yabikomojeho ko bitarimo mu masezerano yasinye ndetse ko wenda umutoza nabona k'igitambara gikwiriye azagihabwa cyangwa se ubuyobozi ese koko byari bikwiye ko Haruna niyo nzima yatuma muhire keve yakwa igitambaro cy'ubukapiteni byose nibyo kureberwaho ndetse tukabyigaho tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite tubazanira ubwino bwizewe rero nk'uko biro kugenda bitangazwa dore muri Murera nta muri iyi minsi rwose ntago bari ku gitutu cy'abafana kuko bagerageje kugura uko bashoboye mu bushobozi buke bwabo bafite ubu ngubu igisigaye n'ukureba se hari kuri tapi vert hari mu kibuga haviki hariya hazaba hatangi iki waheze Jean Fidel nta mufana ukimutera amabuye bamukimutera amabuye nibakeya wenda ariko ubu ngubu icyasigaje kuba yakonfirma ni umusaruro uva mu kibuga ni umusaruro uva mu kibuga n'abafite umusaruro mu kibuga ndatekereza ko azaba amaze gukora ibyo yasabwaga ashaka gahita yakwegura dore ko ngo gahunda ye ari ukureba ko byibuze nabona indi manda y'imyaka ine mu myaka ibiri agomba gushakamo igikombe cya shampiyona agahita yegura akabone niyo ngo atakibona azegura ariko avuga ati noneho ntwaye igikombe cya shampiyona ngo niyo yahita gitwara muri uyu mwaka ngashobora guhita asezera noneho akava muri Rayon Sports neza aho kuvamo bavuga bati yabuze igikombe aduhereza niyo mpamvu rero izi signing zose muriho kugenda mubona muri Rayon Sports zisa n'izikomeye kuko Rayon Sports yagize amahirwe iza kuyisanga ku isoko ry'u Rwanda ariyo ihisanga yagize amahirwe AS Kigali ibiri mu bibazo burya mu mupira ibibazo bya bamwe biba amahirwe kuba kuri bamwe mu gihe Kiyovu Sports imerewe nabi na AS Kigali zakagombye kuba zigura abakinnyi bamwe mu beza b'abanyarwanda bahangana na Rayon Sports fungabo bameze nabi n'abarwaye kadukoresha iryo jambo ekipe ya Police Football Club yagombaga nayo ku isoko ry'abanyarwanda yagiye ku isoko ry'abanyamahanga igura benshi bahagije ndetse na APR nuko ko hari nabo yasezereye baza muri Rayon Sports so ngushye bimeze nyinyi muratuze kugaruka nandi makuru ari buze kubagezweho ikiganiro nizinduka na sport cyagarutse wowe komeza kandi subscribe dukomeze tubane neza cyane turabashimiye.